izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Reka ngusingize Nyagasani, kuko wanyumvise. Reka ngushimire Nyagasani, Amasomo y'uyu munsi turi ku cyumweru cya kabiri cya Pasika. Uyu munsi turizihiza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Turi ku itariki 24 z'ukwezi kwa kane 2022. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa gatanu, umurongo wa 12 kugeza ku wa 16. Intumwa zikomeza gutanga ibimenyetso no gukora ibitangaza byinshi muri rubanda, kandi bose hamwe n'umutima umwe bagakoranira munsi y'ibaraza rya Salomoni. Ariko nubwo rubanda babashimaga, ntihagire n'umwe utinyuka kubegera. Nyamara abantu batabarika, abagabo n'abagore, bagakomeza kwiyongera kubera Nyagasani. Byageraga n'aho bazana abarwayi mu mihanda y'umujyi bakabaryamisha ku mariri cyangwa mu ngobyi, kugira ngo Petero naza kuhanyura nibura igicucu cye kigere kuri umwe muri bo, ndetse n'imbaga nyamwinshi y'abantu bagashyika baturutse mu turere dukikije Yeruzalemu bazanye abarwayi n'abantu bahanzweho na za roho mbi, maze bose bagakira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118, umurongo wa mbere kugeza ku wa kane, hanyuma tukajya ku murongo wa 22 kugeza ku wa 25, hanyuma tugafata umurongo wa 26 a tukajya ku murongo wa 27 a hanyuma tukajya ku murongo wa 29. Urukundo rwe ruhoraho iteka. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Abatinya Uhoraho nibabivuge babisubiremo bati, urukundo rwe ruhoraho iteka. Bashatse kumpirika ngo bangushe, ariko Uhoraho arantabara. Uhoraho niwe mbaraga zanjye n'icyivugo cyanjye, niwe nkesha agakiza kose. Impundu z'ibyishimo n'iz'ubutsinzi nizihore zivuga mu ngo z'abintungane. Baririmbe bati, indyo y'Uhoraho yagaragaje ibigwi. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhoraho niwe wabigennye ko biba bityo, maze bibagatangaza mu maso yacu. Nguyu munsi Uhoraho yigeneye, nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Emera Uhoraho, emera utanga umukiro. Emera Uhoraho.
kabiri turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani intumwa umutwe wa mbere umurongo wa cyenda kugeza kwa cumi na rimwe a hanyuma tukajya ku murongo wa cumi na kabiri kugeza kwa cumi na gatatu hanyuma tugafata murongo wa cumi na karindwi kugeza kwa cumi n'icyenda. Njyewe Yohani umuvandimwe wanyu na mugenzi wanyu musangiye amagorwa ubwami n'ubwiyumanganye muri Yesu nari ndi mu kirwa cya Patimosi ku mpamvu y'ijambo ry'Imana n'iy'ubuhamya bwa Yesu. Nuko ku munsi wa Nyagasani ntwarwa na Roho w'Imana maze numva inyuma yanjye ijwi riranguruye nk'iry'akarumbeti rigira riti ibyo ubona ubyandike mu gitabo maze ubyoherereze kiriziya ndwi zo muri Aziya. Ubwo ndahindukira kugira ngo ndebe iryo jwi ryamvugishaga maze nyebutse mbona amatara arindwi ya zahabu kandi mbona rwagati muri ayo matara umeze nk'umwana w'umuntu. Yari yambaye ikanzu ndende akindikije umukandara wa zahabu ngo mukubite amaso ngwa ku birenge bye nk'uwapfuye ariko ashyiraho ikiganza cy'iburyo avuga ati witinya ni njye uw'ibanze n'uw'imperuka kandi nuriho narapfuye none dore ndi muzima uko ibihe bihora bisimburana iteka mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu none rero andika ibyo wabonye ibiriho n'ibigomba kuzaba nyuma. Iryo ni ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tomasi abonye Nyagasani aramwemera. Hahirwa abemera batabanje kwirebera. Haleluya, haleluya, haleluya. Ivanjili ntagatifu turayisanga muri Yohani umutwe wa makumyabiri umurongo wa cumi n'icyenda kugeza ku wa mirongo itatu na rimwe. Kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba inzugi z'aho abigishwa bari bateraniye zari zikinze bitewe no gutinya Abayahudi. Nuko Yesu agira atya araza ahagarara hagati yabo arababwira ati nimugire amahoro. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza n'urubavu rwe abigishwa babonye Nyagasani ibyishimo birabasaga. Yesu yongera kubabwira ati nimugire amahoro nk'uko Data yantumye nanjye ndabatumye. Amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati nimwakire Roho Mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana. Tomasi umwe muri ba cumi na babiri witwaga Didimi we ntiyari kumwe nabo igihe Yesu aje. Nuko abandi bigishwa baramubwira bati twabonye Nyagasani naho we arababwira ati nintabona mu biganza bye umwenge w'imisimari kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge
w'imisimari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe sinzemera. Hashize iminsi munani abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu, noneho Tomasi ari kumwe nabo. Yesu agira atya, aba ahagaze hagati yabo, inzugi zikinze. Arababwira ati, nimugire amahoro. Hanyuma abwira Tomasi ati, shyira urutoki rwawe hano, urebe n'ibiganza byanjye. Zana n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, maze ureke kuba umuhakanyi, ahubwo ube umwemezi. Tomasi amusubiza avuga ati, Nyagasani Mana yanjye. Yesu aramubwira ati, wemejwe n'uko umbonye. Hahirwa abemera batabanje kwirebera. Yesu yongeye guha abigishwa be ibindi bimenyetso byinshi bitanditse muri iki gitabo. Ibi byanditswe ari ukugira ngo mwemere ko Yesu ari we Kristo, umwana w'Imana, no kugira ngo nimumwemera mugire ubugingo mu izina rye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Alleluya, alleluya, alleluya. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Yesu Kristu yazutse, n'ukuri. Alleluya, alleluya, alleluya. Uyu munsi twongeye guhabwa umugisha, uyu munsi twongeye guhabwa itara, twongeye guhabwa urumuri, urumuri rutazima, urumuri rutumurikira tugasohoka tukava mu mwijima. Yesu abwira Tomasi ati, kora hano, injiza urutoki rwawe mu biganza byanjye, shyira ikiganza cyawe mu rubavu rwanjye, maze urebe. Ariko kandi Yesu araduhumura kandi akatujijura birenze urugero, akatujijura by'ukuri, adusaba kuba abemera, kwemera, kwemera tutiriwe dushaka ibitwemeza, kuko dushobora gushaka ibintu byinshi byo kutwemeza, ariko Kristo wazutse arahari, ni muzima, ni we wenyine ukwemera kwacu gushingiyeho. Yesu Kristo yarazutse, ni ukuri. Alleluya. Uyu munsi turahimbaza cyangwa se turizihiza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana ni ibyishimo byacu. Impuhwe z'Imana ni ubutabera. Impuhwe z'Imana ni amahoro. Impuhwe z'Imana ni urukundo. Uyu munsi ntusanzwe. Uyu munsi ni umunsi twagiriweho nyine ubwo buntu bwo gutangarizwa impuhwe z'Imana. Nubwo na mbere havugwaga impuhwe z'Imana, ariko abantu ntibiyumvishaga agaciro cyangwa se umwanya w'impuhwe z'Imana mu bantu. Nk'uko tubyibuka neza kandi tubisoma mu bitabo bitandukanye, twibuka ko mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1931 hari ku itariki 22 z'ukwezi kwa kabiri, Yesu Kristu umwami w'impuhwe nyinshi yabonekeye umubikira witwaga Faustina mu gihugu cya Polonye, hanyuma amwiyereka
nkuko dukunze kubona amashusho yerekana Yesu w'impuhwe noneho amusaba ko yashushanya ishusho imeze nkuko ari kumubona kandi amusaba ko icyumweru gikurikira Pasika cyahindurwa umunsi cyangwa se icyumweru cy'impuhwe z'Imana. Aho niho muri Kiliziya twagiriwe ubuntu bwo guhimbaza uyu munsi kuko byashyizwe mu bikorwa na Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri amaze kureba neza bamaze kubona ko rwose wari umunsi mukuru koko w'ingenzi kandi ukwiriye. Icyumweru cya kabiri gikurikira Pasika n'uyu munsi cyahariwe impuhwe z'Imana. Niyo mpamvu uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi wo kwidumbura cyangwa se wo kwiyuhagira tukibira tukinjira neza mu mpuhwe z'Imana maze tukazambara zigatura muri twe zikaturanga kuko impuhwe z'Imana zigendana n'urukundo. Impuhwe z'Imana zigendana no kwicisha bugufi. Impuhwe z'Imana zigendana n'amahoro n'ubutabera ntibisigana. Umukristu ukurikiye Kristu mukuri aharanira kwegera akegerana kandi agaturwa n'impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana ni ingenzi mu buzima bw'umukristu kuko impuhwe z'Imana ni nk'umwambaro kandi ni nk'inkweto wambara, ni nk'umukandara wikenyeza, ni nk'ingofero yawe. Ni impuhwe z'Imana ni iz'agaciro gakomeye, nta mukristu uzisiga ku ruhande cyangwa se ngo azisige mu rugo cyangwa azisige inyuma ye. Ugendana nazo zikinjira muri wowe maze zigatanga ibishashi by'impuhwe za Nyagasani. Nk'uko tubona ku ishusho ya Yesu w'impuhwe, imirasire y'umweru n'indi y'umutuku niba ariko nabyita ishushanya amaraso n'amazi byavutse mu mutima mutagatifu wa Yesu igihe bamwahuranyaga icumu mu rubavu ubwo yaramanitswe ku musaraba, ubwo yaramanitswe hagati y'isi n'ijuru kugira ngo abihuze, kugira ngo izo mpuhwe z'Imana zibashe kugira ngo isi n'ijuru bibe bimwe, isi n'ijuru he kubamo umupaka. Yesu yadukuriyeho umupaka kubw'urupfu rwe twegeranye na Data, kubw'urupfu rwe twaronse umukiro, twaronse impuhwe z'Imana. Nuko Yesu abwira Tomasi ati hahirwa abemera batabonye. Uyu munsi njye nawe Kristo Yesu aradusaba guhamya ukwemera, tugahamya impuhwe z'Imana zidashira, impuhwe z'Imana zireba buri wese, impuhwe z'Imana zitaturobanura, impuhwe z'Imana zigera ku bantu bose. Ariko iyo wamaze kuzimenya ukaziha umwanya ukaziha agaciro zikwiriye mu buzima bwawe, ntabwo ubaho uzi impuhwe z'Imana gusa, ahubwo ziragusanga zikagutura maze nawe ugahinduka impuhwe z'Imana cyangwa se ugahinduka ishusho y'Imana, ishusho y'impuhwe z'Imana muri iyi si. Bakristu bavandimwe, nicyo njye nawe duhamagarirwa, nicyo njye namwe duhamagarirwa. Nimucyo rero twambare, twitere, dukenyere maze dushyire sandari zacu mu birenge, tugendere mu nzira y'impuhwe, inzira y'urukundo, inzira
yo kwicisha bugufi kandi inzira y'imbabazi. Nitubigenza gutyo, tukumvira impuhwe z'Uhoraho, tukumvira Kristo waje atugana, natwe tuzakora byinshi kugira ngo impuhwe z'Imana zisesekare mu isi yacu. Impuhwe z'Imana zisesekare mu mitima yacu. Impuhwe z'Imana zisesekare ku mugabane wacu, mu gihugu cyacu, mu ngo zacu no mu mitima yacu. Yesu yasabye ko twajya dusenga tukiyambaza impuhwe z'Imana kandi tugasubiramo iri jambo ngo Yesu ndakwizera. Iryo jambo turisanga aho ryanditse ku birenge by'iriya shusho yerekanywe na Mutagatifu Faustina. Yesu rero yamubwiye ko uzavuga akiyambaza impuhwe z'Imana kandi agasubiramo iryo jambo ati Yesu ndakwizera, nabivuga yizeye naho yaba ari umunyabyaha gute, Yesu azamuha impuhwe ze kandi azamuha ingabire, imbaraga zo kuva mu cyaha. Reka njye nawe duharanire kwemera no kwiringira Yesu, tumubwire iteka tuti Yesu ndakwizera. Yesu ni umwami w'impuhwe, Yesu ni umwami w'ubutabera, Yesu ni umwami w'abami, ni umwami w'urukundo, Yesu ni umugenga w'ubuzima bwacu, Yesu ni we shingiro ry'ubuzima bwacu, Yesu ni we buzima. Umufite abafite ubutunzi bwinshi, afite ubutunzi budahubangana kandi butavogerwa. Reka rero njye nawe twirukankire mu mpuhwe z'Imana, twizere kandi twiringire, twiragize impuhwe z'Imana, maze nitumara gukora ugushaka kw'Imana gutyo tuzakiza benshi kandi natwe tubashe kuronka umukiro mu bugingo buhoraho. Kadukomeze dusenge, dusabire isi yose kurangwa n'impuhwe, dusabire ab'imitima inangiye ko impuhwe z'Imana zibagenderera maze zikabakoraho, nabo bakabasha gukora ibikwiye, gukora ibitunganye, gukundana, gukunda icyiza, kwanga icyaha n'igisa nacyo, maze tugahesha icyubahiro gikwiye Data uri mu ijuru, tugahesha icyubahiro Data umuremyi wa byose nyir'ububasha. Data, Data waduhaye mwana, akaduha umwana we w'ikinege kugira ngo atubere umwami w'impuhwe. Reka tumuhimbaze, reka tumusingize, reka tumuramye, reka tumurate hose, maze abatamuzi bamumenye. Mucyo rero dukomeze twitegure neza muri iyi minsi mikuru igiye gukurikiraho, maze Kristo akomeze abane natwe, akomeze adutere inyota yo kurarikira iby'ijuru, inyota yo gukora icyiza, inyota yo kugira urukundo rwuzuye, urukundo nk'urwo yadukunze. Adutere inyota kandi aduhe gusabwa n'ibyishimo byo kurangwa n'impuhwe ze, byo gukunda impuhwe ze, byo gutanga impuhwe ze n'imbabazi ze aho turi hose n'igihe cyose. Imana nisingizwe iteka ryose mu isi no mu ijuru, ndetse Imana nisingizwe yubahwe kandi iture mu mitima yacu. Mukomeze mugire icyumweru cyiza cy'impuhwe z'Imana. Kristo Yesu umwami w'impuhwe atahe mu mitima yanyu, atahe mu ngo zanyu, atahe mu miryango yanyu, maze ature, mumukundire, ature, maze yibanire namwe, impuhwe ze zibarange. Ibyo ngusabiye
nawe ubinsabire kugira ngo twese hamwe turonke impuhwe z'Imana kandi dusenyere umugozi umwe aho waba uri hose isengesho ntaho ritagera aho niho dufitiye imbaraga z'impuhwe imbaraga zirenze urugero kuko iyo unsabiye nanjye nkagusabira aho waba uri hose Imana iratwumva kandi ikadutagatifuza uko bwije n'uko bukeye maze tukamera nk'indabo ziri mu murima mwiza indabo zikoreye indabo zuhirwa indabo ziticwa n'izuba ahubwo indabo zibeshwaho n'urumuri rw'impuhwe z'Imana Imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo dukomeze dusabirane bamwe ku bandi nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Bikira Maria mubyeyi w'impuhwe nyinshi udusabire Bikira Maria utarasama mu cyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Bikira Maria utarasama mu cyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Bikira Maria utarasama mu cyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Mwami kazi w'amahoro udusabire Yosefu mutagatifu udusabire mutagatifu Faustina udusabire Reka ngusingize nyagasani kuko wanyumvise Reka ngushimire nyagasani Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.